kimwe no muri uruganda rw'imyidagaduro abahanzi abanyamakuru abanyarwenya n'abandi batandukanye barugize hari amakuru menshi adakunze kugarukwaho imyaka amazina yabo bwite habayo bakuze bitwa ndetse nayo biswe bakivuka ni ubushakashatsi bumaze igihe kirekire bukorwa dore ko byari bigoye ngo aya makuru tuyabakusanyirize aho turi bubagezeho amazina imyaka abana bibarutse ndetse n'abatambukanyi babo kuba bafite amazina Bucyana Nyamadigi Irene akaba afite bivugwa ko afite abana 4 ku myaka ya 38 Celebrity na mu Buholandi nyine abantu baba mu Buholandi ndarabasuje oya widucanganya nk'icyo kintu gisiguriye vuga ngo celebrity muramahoro celebrity sele ninde muntu wazanye iyo ide urumva yo kuvuga ngo mukoreshe iryo jambo Barundi rero ndabasuje cyane imbwira wanyigisha kamwe nkakabasubiza kuko mu kirundi baramukanya umuntu utamuzi nyene canke muhuye mu ndero kirundi bavuga ati amahoro amahoro kabisa guys umuhungu aratwenza cyane kabisa kora taginga kubo mubashije kumenya uhita witsimba na telefone nushaka kwizimye mu gihe tukiri kubikurikirana ngo tubagezeho n'abandi basigaye BCTV show i Kigali. Yes, hello bakunzi ba BCTV show ni mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye nkuko musanzwe mumenyereye kuri kamera canke mikro za BCTV show muri kumwe na Christian nk'ibisanzwe ewan narabemeye kuza ndabazana ibiganiro bitandukanye abajene yo kwaruka ibyo barimo y'abarundi y'abanyarwanda kwera benshi barabizi ko ndi nga mu Rwanda ndagerageza kuganira n'abajene kwaruka kugira tuganire byinshi ku buzima babayemo tubibutsa ko turi kuri Zebra Hotel hamwe ahantu mu Kiyovu hari ni hotel nziza cyane afite ibibanza byiza bimeze neza cyane turi kumwe n'umutumire anyway mbibutsa gukora subscribe kuri BCTV show mbibutsa kandi wowe wakoze subscribe kanda kukazogera kuko ndamaze kubona abafana bacu hari ukuntu ukandaho muga ntuyibuke gukanda kukazogera ntago rero notification igushikira iyo utagakanzeko kora share ugahereze n'undi link uhereze undi kugira ngo muri bwabo bumwe tubashe gushigikirana turi kumwe n'umutipe kuri kamera zacu no bwa mbere tumwakiriye ngira miko muramuraba benshi bashaka kuba bamuzi ariko ko ari ubwa mbere tumwakiriye iwacu turakwakiriye kuri kamera za BCTV show Ewana murakoze cyane umeze neza ya tumeze neza cyane tumeze neza nagwa byumva waramutse ute haramutse neza nari turashimana turashimana kanishimiye kuba munyakiriye kuri BCTV show appreciate kabisa uri umusiramu oya yaragudu umusiramu urazi impamvu no kwera uvuze ngo turashima ama ari ukuvuga ngo turashima Imana turashima Allah turashima Jehova kugira ngo wari wese nyine yumve ko turi kumwe Imana nimwe nyine Imana nimwe nkunda gusega cyane ya ku bantu bakubonye ubwa mbere uratubwira nyine amazina yawe witwa nde benshi bakuzi muri Zubi bakuzi muri Nyakso ukoresha andi mazina mugabo turashaka nyine widondore ndakoresha Kirundi sinzi kuza kucuma bo nta kibazo icyo utaza gutahura urambaze uti aho uvuze gute ndaza kukubaza ntanakamenye nakwiyaranja nkakisobanurira gake nyine okay amazina wiswe n'ababyeyi mbega umuntu turi kumwe ni muntu ki yari kuvuga ngo amazina yanjye nitwa Nsengera Elise nkaba ndi umujene nyine tundi umujene abantu bakurikirana industry ya cinema bashobora kuba atari ubwa mbere bambonye bo nagaragaye muri project zitandukanye za Zubi Comedy no muri Nyakso Comedy bamwe mu minsi yashize barambonye ya ese ubwo bwanwa ko ajyangura umusaza wapi nago ndi umusaza onye nugoruje ufise bosi izubanza ari uko
ijwi nyine ushaka kurara bishoboka ko hari ayo udusomye oya urwo rujwi mu gatondo ntabwo nadusubye kabisa urasomaho oya bitewe na church nakuriyemo ntabwo babyemera ariko sinzi yenda bizaza ariko ntabwo nabimenyeye nyine tu Yesu nashimye ashime cyane kabisa wari umeze neza rero iyo tumeze neza turashima Imana tumeze neza cyane kabisa kandi ishime nyine gukorana namwe ibi bintu ni byiza aho uko bizagera kure nyine blessings kabisa. Iyo ubyutse mu gatondo ikintu cya mbere ubanza gukora ni iki? Iyo mbyutse ikintu cya mbere mbanza gukora sinzi tuzi ntabwo ndi kukibuka ariko bigenda nyine bihindagurika ariko iyo mbyutse ndasenga Imana. Umugeni wo tubeje ngo iyo ubyutse ikintu cya mbere mbanza gukora ntabwo ndi kukibuka. Ntabwo wabyumva. Ikintu cya mbere mbanza gukora no kuvuga ngo no kubanza gusenga ngashima Imana nyine ngasenga Imana ko umuntu abaramutse nyine ari muzima kuko hari benshi baba abatabonye umunsi twe tugiye kubona so nicyo cya mbere maza gukora ibindi byo birahindagurika ari igihe mpita njya kwihagarika ariko navayo hongera nkaryama mbere yuko ujya kwihagarika ntubanze gufata na telefone ngo ubanze urabe ko na bebe yakwandikiye meme bonjour ibyo ni gake ukuvuga ngo icya mbere mbanza gukora nicyo iyo kirangiye inshuro nyinshi ndongera nkaryama nta zindi gahunda mfite nkishima ko ndiho gusa nta kindi nyine tubona. Ubuzima bwa sinema canke industry uri kuyibamo gute byaje gute kuko je nakubonye muri Nyakso nakubonye no muri Miss Murenge muri Zubi byaje gute byatanguye gute mbega ubuzima uri kubamo gute? Yari ukuvuga ngo byatangiye ntago navuga ngo byatangiye ryari birasa nkaho ariko nakuza ariko ubuzima nakuriyemo so ariko bitewe na covid kuko ngira narangije secondaire 2019 so nyirangiza 2019 2020 hahise haba covid nyine bituma nabikurikirana fresh bitewe nuko ntabwo mvuka ni Kigali iwacu ni mu karere ka Karongi niho nyine urugo bari uziko narenze nguru mukongomani kubera ja ako kantu wambaye of course ariko no kuvuga ngo nyine niho nyine family ariko biba bigoye nyine kuva Karongi kwideplacer. Karongi hajye ni muri Western Province ni muri ntara y'uburengerazuba ni mu burengerazuba so niho byatangiye niko byatangiye so mu 2021 umwaka washize ngira ngo so komeza kubikurikirana gutyo birangira joininza Zubi comedy murakomeza kugenda bikurikirana kugira ngo abantu bakurikire BCT Show babashe kumenya umuntu turi kumwe ugiye kuducisha mbeko twinjira mu kiganiro ducishirize ko kajya kantu ko muri Miss Murenge sinzi ko kibuka ka karirimbo nakaririmbo so nakaririmbo kari mu rurimi niba ari kirimi arano cyo mu Buholande yari yo act so narimo nyine ndumuhanzi so ntabwo nkibuka neza ariko ntabwo gerageza so mba mpagaze kagira wicaye naje so kitwaga celebrity cyase kuvuga ngo muri amahoro karavugaga ngo celebrity ni mu Buholandi nyine abantu baba mu Buholandi ndarabasuje oya widucanganya nk'icyo kintu gisiguriye vuga ngo celebrity muri amahoro celebrity cele ninde muntu wazanye iyo ide urumva yo kuvuga ngo mukoreshe iryo jambo bo ryanjemo bisanzwe bo ntabwo uzi ukuntu byagenze ko Buholandi ni ikirimi ngira ngo namwe murakiza reka je najye nzi so dukurikiye ndagira ngo bajye muri comment batubwire Buholandi ndagira ngo bo barakizi ko bagenda bakigisha ahantu hatandukanye sinzi nciya no ku muhanda sanga bari kuvuga Buholandi ndumiwe sinzi iyo babivanye ariko indimi zitandukanye nazivuga haba Buholandi Portugal ndari gake nshishamo gake twumve ako koko waba warakibye kubera ko ukurikirana Cristiano wende cyangwa waba warakwibye ahantu gacishaho gatumve no kuvuga ngo Portugal ndagira ngo ni igihugu
kiri mu majyaruguru ya Afurika. Kiriho. Baraza kudufasha mu majyaruguru ya Afurika y'Epfo. Okay. Oya. Afurika y'Epfo. Guys, abakunzi ba BCTV show mujye muri comment mutubwire Portugal iri mu majyaruguru ya Afurika y'Epfo. Kuri harya rigeze ukoresha muri Miss Murenge witwaga ngo Nerize nyine na Nerize cya celebrity ariko ubwo baravuga ngo gusuhuza nyine abantu ko baramutse amakuru baravuga ngo shurebesha ariko bakunda kuvuga shurebesha kumbeje ngo baragira ziri kumbeje ubwo rero twakoresha yenda igihinde imbari cyuzi twakoresha igihinde ndakizi igihinde yenda gusuhuza n'abahinde ntambutse hano hirya Nyabugogo wenda baraza kutubwira logotete ya mwaramutse indimi ziba zigoye oya ariko ubugerageze nta rurimi na rumwe utaziho ndumva ntarwo ntazi kire ku rutariho ariko ikirundi se nsuhuza abarundi Italiyani Itali niyo Butaliyani Prosete baranyagana yenda gusuhuza birancitse basuje mu buryo butari bworoshye ariko murakomeza mutwihangane. Okay, suhuza abarundi bakurikiye ikiganiro. Abarundi rero ndabasuje cyane imbwira wanyigisha kamwe nkakabasuhuza kuko mu kirundi baramukanya umuntu utamuzi nyene canke muhuye mu ndero kirundi bavuga ati amahoro amahoro kabisa. Guys, uyu muhungu aratwenza cyane kabisa. Nashaka tunje mu kiganiro mfe tukashaka tuganire ku bajene canke urwaruka urumva icyo urwaruka mu urwaruka ndumva harimo ijambo kubaka ariko ntabwo ndikurikura urubyiruko ubuzima uri kubamo muri no minsi aho usanga muri ibi bihugu byacu atana kimwe bashaka gukora bumva ko boguma bicaye si tukubahungu rero usanga mufise ingeso z'uko ukundana n'umukobwa afise amahera ukumva ko ari we yagutunga icyo kintu nakivuga kiki so ndumva sinzi mbega we byawe bimaze kukushikira oya mba numva ntabwo njye byari byambaho ariko ubwo bivuze bibaho ntabwo nkoze kujya nkurikirana byinshi ariko ndumva atari sawa ndumva biba bitaba ari byiza kubona umujene ukiri muto yanga gukora ntekereza ko nyine abantu nyine baba kubera bakoze sawa ndumva nabashishikariza kwihangira imirimo kuko yabafasha yenda nubwo batabyumva neza ariko haba gutera amarangi barayatera kandi nanjye nkunda gutera amarangi hari n'abatera indabo ndagira ngo kandi n'abatera inda wenda batera inda niwo bigarutseho cyangwa indabo ariko n'inda ndagira barazitera bamwe na bamwe ntayo uratera oya Serge ntashobora kujya mu rukundo n'umukobwa nuvuga ko amusumbye amafaranga amusumbye amahera urumva ngombe ko mukundanye nyene ugumize umutima wawe bose izigoro ravuga ariko yeba urumva nyine byaba bigoye tumva numva ninjye waba ufite bidanje nyine to gute nyine ninjye waba kugira mfidinga nyine umukobwa tumva numva aribyo byabasaba kurenza uko yaba ari uyafite kurenza njye gusa nabyo bibaho icyambere ntekereza nyine ko urukundo ari rwo rwa mbere iyo abantu bakundana ntekereza nyine ko ari cyo cyambere urukundo nyine rura ko ari abantu bavuga ko muri no misi canke muri kino kinyejana dushitse ko atarukundo rugihari yewe naye niko mbibona ku ruhande rwawe naye nsigaye mbona ibintu byarahindutse ariko numva nyine twakundana ni nk'izihe kuvuze ngo nawe niko bibona ni nk'izihe example woma canke uturero woma kw'ivyo bintu sinzi niba nabona urugero wenda rwa hafi ariko ntekereza ko bikunda kuba ugasanga abantu nyine bakurikiranyeho amafaranga nyine cyane kurenza uko akunda umuntu nyine kuko ubu ngubu ujya no gutereta umuntu sinzi nawe nkoza gutereta ariko bica ku ruhande nawe aratereta sinzi niba ariko aravuga ariko si barabita gutereta njye mbyita kuba kurera ariko bibaho nyine ugasanga umuntu ugiye kumutereta
numva ariko bagenda babivuga ugiye kumutera tugasanga nyine abanje kureba uko ugaragara usa yabona usa uko we adashaka cyangwa se bidafite bidahenze nyine to ugasanga nyine ari kumufisa ubwenge bukaze cyane kuko ufite ubwenge bukaze cyane ushobora gutira umuduga cyangwa ukagenda ukambara neza kugira ngo ujye kwemeza uriya mukobwa izo ngeso ntazo mugira barazigira wewe kubikoramo mbongewe bitewe wenda kanisa n'iki nta kanisa ari ibintu mba narimo ariko abandi ntekereza ko babijyamo ariko ndabihanganisha kuko byaba byiza tugaragaye ko turi kuko nibyo byatuma nyine realite nyine kwa realite nyine iba nziza kurenza uko wabeshya nyine to biba byiza ko iyo ubwiye umuntu uriwe ukuri nyine kwa ukuri ntekereza ko ariko gutsinda kurenza ikinyoma kuko ushobora gutira uwo muduga ni iki imodoka bari mbivuze nabizi ariko umuduga bafite imiduga turabaramukije natwe tutayifite muzadutiza ntacyo ariko inshallah kabisa gutira nyine watira sava ariko gutira marumva atari byiza nyine to byaba byiza ko ugiye niba ari igare ufite kagenda nyine bisanzwe ukarigaragaza ntanjye ubu ngubu nta gare mfite nta kimfite ngenda gutyo uri kumbona nta body nta bwiza nta mani ndetse Imana itabara abana bayo ariko badukunda karirimbo si yakakuririmbe Afrika ntiyakuririmbe barasize baravuga yakaririmbe ariko yakaririmbe imbaga nyinshi oya wenda wowe uri mwiza ariko nta moni moni uragira ngo uretse Imana yenda udukatisha mu tuyira tumwe na tumwe abundi bari ibicika bigoye ariko ntekereza nyine ko hamwe n'Imana tubigenda biza kuko urukundo nyine iteka birangira rutsinze impanuro woha abajene urabona uracari muto hari abantu bashaka kuvuga ngo biriya bintu bya comedy canke biriya bintu mukina n'ubusazi bakabafata ukundi kuntu hari ababitekereza ukundi hari abantu bakubwira ati urarumbye ugasanga umuvyeyi arakubwira ati biriya bintu ugiyemo ntibibaho vayo niki kintu wabwira icyo nababwira ibintu byose iyo utarabigerageza nyine ubumva sinzi uko nabisobanura ariko ibi bintu twe tubikora tubikunze kurenza uko ari ikintu tubigambiriyemo kuko uko nabijemo n'ubu ngubu aho bigeze nta cyahindutse kuri njye still ndacyari wawo nyine bo nta cyahindutse ibyo nakoraga n'ubundi nakomeje kubikora ibyo ntakoraga n'ubundi ntago nigeze mbikora so birasaba nyine ko abantu babisobanukirwa kuko nabyo biratanga imirimo bamwe barabikora kandi bafite ahantu henshi bageze so birasaba nyine ngo abafite iyo myumvire bayihindure kuko ntekereza ko uburara bavuga ko wenda aribwo butuma tujya muri ibi bintu ntaho butari hari n'abatari muri ibi bintu bakora ibyo ngibyo byitwa uburara niba ariko nabyita so bisaba nyine ngo bagire understanding babisobanukirwe iyo bakomeza kubisobanukirwa biba byiza kuko nkanjye family nijye mukuru mu rugo so barabyanderstandinga cyane barabizi kuva kera narabikoraga so bo barabizi uretse nk'abandi bahandi bashobora kuba bambona whatever bakibaza nyine bakabyibazaho ariko ntekereza ko nta kibi kiba kibirimo nta kibi so ni vibe turabikunda tuzakomeza tunabikore kuko aho bigeze ni nabyiza akabazo k'amatsiko dusoza ikiganiro iyo look yawe ko kuntu ugaragara umushatsi uziko urandusha umushatsi kandi ndi umukobwa oya ntago nakurusha urandusha ukuntu ugaragara umuntu akurabye nta kibazo bigutera muri sosiyete kubera ko hari abantu bagutekereza ukundi kuntu bavuga ati abantu batereka umusatsi n'abapede ntabyo urahura nabyo ibyo ngibyo so ibyo bibaho ariko ntekereza ko nabyo nyine ni imyumvire kuko ntekereza ko umuhungu n'umukobwa nyine imisatsi ikura ku mutwe so uwo ari we wese yabikora biterwa n'icyo ukunda kandi uyu ni umwe mu muco w'abanyafurika ku bantu bazi amateka kuko umusatsi nyine kwa ni ukuvuga ngo ni ijambo rituruka kuri afro iryo jambo ryonyine risobanuye Africa kandi I love Africa ndi Africa ndi umunyafurika so niyo mpamvu mbikora nyine kubera numva ko ngomba kubikora ariko kubifata ukundi I'm sorry kuri we kuko ntekereza ko nyine yaba ari kubirebera muri ango atazi nyine to so ariko abo tubana umunsi ku munsi bo barabizi ariko muri societe aho nshapa bafite uko babifata ariko ntekereza ko nta kibazo kiba kibirimo kuko ntekereza ko
si drugs nta kindi kibirimo, so nuko umuntu nyine abagaragara gutya, so no kugira ruku zitandukanye tukwitege mu zindi projet zihe ga Elize. nukuvuga ngo imigira komeje bigira komeje no gukora mpaka, so twarabyiyemeje kandi aho bigeze ntago ari habi, so cyo dusaba abantu kudushyigikira support yabo, either ibitekerezo, ubushobozi bwari bwose, so byaba byiza nyine bashyigikire impano zabo, biba byiza iyo ufite umuntu ushaka kugushyigikira yaca hehe? ni ukuvuga ngo ku imbuga nkoranyambaga ukoresha. ni ukuvuga ngo imbuga nkoranyambaga zose nkoresha ni Nsengiyera Elize, haba Instagram, haba Facebook, haba Twitter, haba TikTok, arose ni Nsengiyera Elize. Waba ushaka kubikurikirana no kumenya amakuru nyine ya Elize yabibona, ntago bigoranye. Yes, ni Elize twari turi kumwe, muramuzi muri Zubi Comedy, muramuzi no muri Nyankso Comedy, ariko nk'umuntu wo mu star canke umaze kumenyekana ukora ibintu bisetsa abantu, ntago nagusezera udashyizeho nk'akantu ko gusetsa nyine kaga comedy kugira ngo dusoze ikiganiro tumeze neza. So urakoze ni akantu gatoya nifuje kugarukaho, abantu nyine barakumva mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko so ni ubushakashatsi maze imyaka igera mu 8 ndi gukora. byari bigoye, ni uburyo urabona iyi industry turimo, abenshi ntabwo bamuzi amazina yabo bwite, kandi mubakunda ntabwo baba bazi imyaka yabo, so nifuzaga kugaruka ku mazina. Byari bigoye pe, baraza no kuduha ibitekerezo, abo bari bwumve bari kumenya babataginge, biraba ari byiza, imyaka yabo ndetse ntabwo bakunda kubigarukaho, ariko nifuje kubigarukaho kugira ngo babimenye. So ndumva ni mu buryo bw'inkuru, baraza kubyumva. Nk'uko mubizi, umuntu aravuka agakura akaba yashinga urwe, akibaruka agatunganirwa, kimwe no muri uruganda rw'imyidagaduro abahanzi, abanyamakuru, abanyarwenya n'abandi batandukanye barugize. Hari amakuru menshi adakunze kugarukwaho, imyaka, amazina yabo bwite, haba ayo bakuze bitwa ndetse n'ayo biswe bakivuka. Ni ubushakashatsi bumaze igihe kirekire bukorwa, dore ko byari bigoye ngo aya makuru tuyabakusanyirize aho turi bubagezeho amazina, imyaka, abana bibarutse ndetse n'abatambukanyi babo kuba bafite amazina. Bucyana Nyamadigi Irene akaba bivugwa ko afite abana 4 ku myaka ya 38. Fungaroho Yakaremye Gonzage abana 3 ku myaka 34. Gasarabwe Rufukuro Kina abana 4 ku myaka 41. Biseseme Kizigenza umwana umwe ku myaka 33. Kabukwisi Senguge Peter ku abana 6 ku myaka 46. Kiromba Secyo Sabina abana 3 ku myaka ye 48. Busanane Chita Rukara abana 4 ku myaka 45. Sindu ku bwabo Gapusi Kati abantu 8 ku myaka ye 39. Sindi ku bwabo numva namugaruseho Mukashema Arieri Liberata niko yakuze yitwa, ku bana 2 afite bavuga ko yibarutse 2 ku myaka 32. Nyirinkindi Gateka Bubu imyaka abana 5 imyaka 37. Kabayiza Gracie Gapipi abana 6 ku myaka 54. Kora taginga kubo mubashije kumenya uhita witsimba na telefone nushaka kwizimye mu gihe tukiri kubikurikirana ngo tubagezeho n'abandi basigaye. BCTV show i Kigali show. Ndamanitse ayo mazina
ndaje uyanyigishe neza ubwire neza abakunzi ba BCTV show baze kubyumva ukuntu bimeze ukuntu yabikurikiranije ni ukuri umuhanga ibyo bintu biteguye umwanya ungana gute ni ukuvuga ngo ni ubushakashatsi menshi hari abo muri bashe kumenya muri bashe kumenya mujye muri comment section mu bataginga ariko ucece ushaka ahantu ujya uceceke uceceke biraza kubafasha hari benshi ni liste ndende kuko urumva ni imyaka myinshi umuntu abigarukaho so hari abo mubashe kumenya hari nabo mutabashe kumenya ariko so nduva ari ibyo yo Elise reka tugushimire cyane tukubwire ngo merci beaucoup ndakunda gushimira umutumire natumiye ntunga ati merci beaucoup ko ko tuganira ni by'agaciro kuri jewe iyo ndose umuntu tuganira nibitekerezo hari byo mba nkwigiye ko hari byo abakunzi ba BCTV show baza kukwigira ko byinshi cyane canke baza kukurabira ko nika nkubwiye ati merci beaucoup nibaze ko n'ikindi gihe ningukenera uzonyitaba ya murakoze kandi namwe murakoze namwe gusa tutarasoza hari abantu home nifuza gusubiza home bahita Texas dukunda kwita Texas so abantu bazi people from Texas ndabasuje kabisa yakomuhira Karongi yeah Texas Texas my people thank you so much Elise